tugiye kurebera hamwe rero ibyonyi bishobora gutera mu murima w'urukundo. Iyo bavuze umurima hano bakoresheje amashugwe atukura ngira ngo arepresenta urukundo. Hanyuma hano nanone urabona ko harimo iconyi, harimo ikintu gishobora konona. Ushobora gukora uyu murima ukakuvuna hano kugira ngo uyu murima ubusa gutya biba byarafashe inkomezi nyinshi. Harimo abakubyaye, harimo basogokuru, harimo igihugu, harimo ibintu byinshi. Hanyuma hagahita haza iconyi hano kigahita conona inkomezi zose zashowe hano. Mu by'ukuri tugiye kurebera hamwe ibyonyi bishobora gutera mu murima w'urukundo. Ingunzu ni imbwebwe mu Kirundi. Ingunzu ni utunyamaswa duto duto dushobora konona umurima w'urukundo, bikica umubano w'umugabo n'umugore. Ibi byanditswe muraza kubisoma, biraza kubafasha. Murasanga ahantu henshi hagaruka kuri utu dukoko duto duto abantu batitaho, dusa nkaho tudafite akamaro ariko dushobora konona ibintu byinshi. Hanyuma urukundo nico kintu kiryoshe. Nta kintu kiryoha nk'urukundo mu by'ukuri. Nta kintu kiryoha nk'urukundo, ariko nubwo urukundo ruryoshe, iyo hatajeho imbaraga cyangwa se inkomezi zo gufata imbwebwe, bishobora kubangamira urukundo. Nawe urabona kugira ngo wiyemeze kurongora hari inkomezi washizemo. Warubatse inzu cyangwa se wafashe kredi, ukora ibintu bishoboka byose kugira ngo urugo rubeho. Ukazasanga ingeso ntoya gusa twageranya n'imbwebwe yise yonona ibintu byose waruhiye kandi byarakuvunye. Izi ngunzu, ibi byonyi ni ibintu bishobora konona umurima w'urukundo. Mu Banyamisiri bakoresha ingona mu kugira ngo bavuge ibintu bishobora kubangamira urukundo cyangwa se gutandukanya abakundanye. Iyi nyamaswa murabizi ko hagiye akereye Burundi bayita ngo iki? Gustave. Ngira ngo uyu muntu ahura na Gustave yabazi ko birangiye. Hajya habaho za Gustave mu rukundo, bikonona umurima w'urukundo. Ntabwo bitangira ari Gustave, bitangira ari imbwebwe, utuntu duto duto, bikazarangira bibyaye Gustave. Hanyuma muri Isirayeli kuko batari bazi ingona, ni ahantu mu Bugaragwa, bo bakoresha utu dukoko twitwa imbwebwe. Izi mbwebwe Nehemiya yarazivuze. Hanyuma Yesu we yigeze kuzitangaho akarorero mu buryo buri negatifu, aho yabwiye Herode ngo mugende mubwire iyo mbwebwe ngo uyu munsi ndakora akazi n'ejo ndashakora. Mu by'ukuri cyari ikintu batangaho akarorero katari keza. Hanyuma nubwo urukundo ruba ruhari, rwiteguye gutanga umusaruro, nagira ngo mbibutse ko dufite igikorwa cyo gukumira cyangwa se kurinda. Muri za nshingano z'umugabo turi burebere hamwe, harimo gukumira, harimo no kurinda. Hanyuma kugira ngo habeho umubano mwiza hagati y'umugabo n'umugore n'abana n'abandi, bisaba akazi gakomeye. Abagabo haleluya, murumva mwiteguye kugakora aka kazi kugira ngo umubano mwiza ugume uhari. Nico cyabazanye muri abantu beza. Hanyuma kimwe rero mu bintu bijya bituma urugo rusenyuka, ni igihe mwize guha agaciro utuntu duto duto mutazi ko bizabasenyera.
utuntu duto duto ni nk'utuheze. Yagushirira amazi muri dushe, agutegura n'ifunguro rya mu gitondo, ntiwamubwiye ngo urakoze. Akantu si gatoya ra? Muraryamanye ijoro ryose, mu gitondo ntumubwiye ngo waramutse. Impuzu yambaye ni nawe waziguze, ariko ntiwibutse kumubwira ngo wambaye neza. Utwo tuntu si dutoya. Icyo tuzokora uzokimenya. Ni dutoya, ariko iyo utize iyo utu tuntu duhawe agaciro, tubyara umusozi. Turiyegeranya tukazabyara umusozi. Nshobora kuba navuze ururimi benshi batazi, ariko nyine abadamu intege nke zabo ni amatwi, nk'uko natwe intege nke zacu ari amaso. Iyo wakoze ikintu kinini ntagihe agaciro ngo akibone, birakubabaza, nk'uko nawe iyo utamubwiye ngo yambaye neza biramubabaza. Utu tuntu duto duto dukwiye kwitoza kutarema umusozi, kuko ntabwo bitangira ari Gustave, bitangira ari utuntu duto duto. Hano hari agacapo k'abantu babiri bananiwe kumvikana, bose barashaka ibyiza, ibibatunga, ariko icerekezo cyangwa ahantu bari buye byanze. Hano bemeye kujya hamwe kugira ngo bashake igisubizo. Nagira ngo mbabwire ko hariho amahame 4 ingo zubakiyeko. Nta rugo rusa n'urundi ku isi. Nicatumye nza hano ntabwo naje kubigisha ngo muzubake nka Desire, wapi. Buri rugo rwose ni ikinege, rurisa. Hanyuma icya kabiri, nta rugo na rumwe rutagira ibibazo, ahubwo uburyo mubikemura, uburyo mushobora kujya hamwe mukabikemura, nibyo bigaragaza ko mwubatse mukuze, kuko umuntu yubaka uko yubatse imbere muri we. Icya gatatu, nta rugo rwiza rukora ibintu neza ku buryo nta kindi ciza bakongeraho ngo birusheho kuba byiza. Mu ijambo rimwe, urugo ni ishure uzarinda upfa utabonye diplome, uzahora wongeraho ibyiza. Hanyuma icya kane, nta rugo rugeze habi ku buryo muganiriye bitakemuka. N'abageze muri divorce n'abayikoze bashobora kuganira bakongera bakiyunga. Kuba utu tuntu twagiye hamwe rero ni ikintu ciza cyane. Hanyuma urabona ko batangiye gusangira bimwe, hanyuma barasangira n'ibindi. Iyo mwize guha agaciro utuntu duto duto, buri wese akadaramatiza ibye, ntibangiriye gutya, birangira bibaye umusozi ukabasenyera. Nagira ngo mbibutse ko urugo ni institution yashizweho n'Imana. Ibintu by'urugo Imana ibikurikiranira hafi. Jye nashatse umugore ndi imfura iwacu, kandi yababaye kabisa. Ntabwo nshaka kubumvisha umubabaro wanjye, ariko murumva umuntu niyahuye ku myaka 10, murumva ukuntu nari merewe. Ku myaka 10 nari maze kugerageza kwiyahura. Ndabizi ko natwenga ari uko nibagiwe gusa, nabwo nabyibuka nkumva nkoze ikosa. Hanyuma ngiye kuzana umugore, nzana umuherereza utwenga kuva kuwa mbere kugira dimanche. Hanyuma bazajya wewe wanezerewe niki? Ntabwo nyine ntwenga kubiharuro, nawe uratwenga gusa. Ntabwo atari ko hano ntabwo ari mu kigo cya gisirikare. Hano turi muri famille, ntabwo twashobora kumvikana kubera ko ubuzima bwari buhabanye burundu. Hanyuma rimwe rero twese twari abakristo dukorera Imana, ariko hari ibintu bitagenda. Rimwe rero turaryama, hari akantu tutumvikanyeho, ariko twanasenze. Sinziriye nko mu minota 5 ya mbere nsinziriye, mpita ndota hagati yacu hajyamyemo ingwe n'inzara. Ndamukangura ndamubaza ko hano hajyamyemo ingwe habaye iki? Hamwe ngo najyamye ndakaye. Dusabana imbabazi nyine turabikemura, ariko nahise mpa agaciro uburyo Imana ifuhira urugo. Imana imenya uko mukora sex wanyu, Imana imenya uko musangira amafaranga, Imana ikurikiranira buri kamwe hafi, kuko urugo ni institution yatangiwe n'Imana. Ntuzibeshe, uziko Bibiliya igera ikavuga ngo abagabo ngo nitujya gusenga ngo tubanze ngo dukemure ibiri mu rugo, kugira ngo amasengesho yacu atagira inkomyi, atagira ikiyabangamira. Hanyuma ahandi Bibiliya ikatubwira ngo tumanike amaboko yera.
abagabo nyene kuko ari umutwe bagomba kwitondera ibi byose. Hanyuma ibyonyi bishobora gutera mu murima w'urukundo niko twabonye. Nagira nkubwire ko interuro imwe gusa ishobora gusenya cyangwa igatuma utakarizwa icyizere. Ushobora gushavura ukamubwira ngo ndicuza icatumye mbana nawe. Ariko ngira ngo nibutse abagabo ndabizi ko mukizi. Abagore ntibagira inzika ariko ntibibagirwa. Azakubwira ati hari muri 71 tuzamuka ikiriri wambaye ishati itukura. Umbwira utakivyibuka utazi n'igihe byabereye. Abadamu nuko bameze. Hanyuma abadamu n'abatubuzi ku buryo iyo urebye sperme kugira ngo ubone akavamwo umwana kese ukoresheje microscope, kariya kantu kamuhara utuzi akakuvaniramo umusore. Nagira ngo nkwibutse ko n'umuhumu babara azawugukubira kabiri, n'umuhumu umunezero nawe azawukugarurira. Icyo umuhaye nishaguha. Ni nkuko bimeze. Ijambo rimwe ribi wavuze rishobora gusenya icyizere cyose yari yarakugiriye. Niyo mpamvu kizira gufata icyemezo unezerewe cyane cyangwa ubabaye cyane. Kirazira gufata icyemezo. Hanyuma biroroshe cyane kurinda ubuhamya cyangwa se intahe yawe cyangwa se ukarinda izina ryawe kuruta kugerageza kugarura icyizere cyangwa ubuhamya wangije. Ari gihe umuntu avuga ngo none se ngo sinagusabye imbabazi ngo kubera kutabyibagiwe. Iyo kubabarira ntabwo ari ukwibagirwa. Ibyo byo muzabyibagiwe. Ikintu cyose cyaciye imbere y'amaso yawe, iyi ni kamera, yita cibika hano, uzarinda utacibagiwe. Ikintu kibaho ni iki: Imana igukura munsi yo gutsikamirwa naco, ntikibe ugifite umutwaro wacu, ariko kuba byarabayeho ntuzigera ubyibagira. Ubu ndabizi kuva ku myaka 5 ibintu byose wabonye uracabyibuka. Nibyo wamukoreye rero bibi ntugire ngo azabyibagirwa. Birashoboka ko warinda cyane ubuhamya kuruta kuzagerageza kugarura icyizere cyasenyutse. Abadamu reka mbabwira akantu ubwo batumva ni sawa. Abadamu barakunda cyane, ariko iyo avuyeyo arazinukwa. Iyo umudamu ageze ku rwego ashobora kuryamana n'undi muntu, arazinukwa burundu. Arakuzinukwa uhari, mugahita musangira inyungu gusa z'amafaranga n'abana, ariko yarakuzinutswe. Ni ikintu cyo kwitondera. Hanyuma impamvu y'ibi byose rero ni ukutagira Imana iya mbere. Iyo Imana itari iwawe mu mutima no mu rugo, biragorana ko uzubaka urugo ruzima. Iyi Zaburi ndayikunda cyane, iravuga ngo Uwiteka iyo atari we yubaka, abubaka baruhira. Ni ukuvuga ngo fondasiyo y'ingo ni ebyiri: ni ukubakira ku Uwiteka cyangwa ahandi rero hazana kuruha. Yanibaza niba no kubakira ku Mana umuntu ashobora kugwana n'imiyaga yo mu ngo kandi yubakiye ku Mana, ubwo abubakiye ahandi bo bazubaka bate? Hanyuma ikindi ni ukudasobanukirwa inshingano z'umuntu ku giti cye mu rugo. Yenda tuzafata ikindi gihe twige ku nshingano z'abagabo, ariko nagira ngo mbibutse ndabizi ko mubizi inshingano z'abagabo ni 5. Inshingano ya mbere ni ugutanga byose kandi udafite byose. Mbega ikintu gikomeye! Gutanga byose kandi udafite byose. Uri provider mu rugo. Hanyuma icya kabiri ni ukuba papa. Ikintu kibabaje, abapapa benshi babyara mu mubiri. Kuba papa, umwana yakigwa mu bice 3: umwuka, ubugingo n'umubiri. Wowe ukabyara mu mubiri gusa, ukubaka inzu, ukagura n'imodoka, ukishurana na minervare n'ibiryo byiza, ukamugura na televiziyo nini, ukamusiga muri salo utazi na filime zirebwa iwawe. Ntabwo uri papa mwiza. Kubera ko papa mwiza agomba kureba muri ibi bice 3: mu mwuka ukahuza umwana n'Imana, ukarinda amarangamutima yo kwakomereka, no mu mubiri ugatanga ibikwiriye. Inshingano ya gatatu y'umugabo no kurinda amarangamutima y'abagize urugo.
nagira ngo mbibutse ko Adamu ntabwo yananiwe, yari afite inshingano ebyiri mu ngobyi ya Edeni, kwari uguhinga no kurinda. Adamu ntabwo yananiwe no guhinga, yananiwe no kurinda. Ingaruka twese ntimuzibona ko zatugezeho. Ni nako nawe bishobora kukugendekera iyo unaniwe kurinda amarangamutima y'abagize urugo. Abagabo benshi muri iki gihe ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru, abagabo barakora cyane. Noneho kubera gukora cyane, hari ubwo iyo umuntu afite umunaniro ananirwa no gukora sex. Nicyo cya mbere gipfa, kubera umunaniro w'ubwonko. Hanyuma na communication ikaba ari mbi, bikazarangira nk'umushoferi ugutwarira umugore ari we basambana, cyangwa se ufite umwanya wo kumubwira ko yambaye neza gusa akaba ari we bajyamana. Kandi wowe wiri kuvunika kubera ko nyene ntabwo watanze ibintu mu gice kimwe, ariko ntabwo uzi kurinda mu by'ukuri. Hanyuma indi nshingano ku bagabo no kuba pasiteri mu rugo. Ukwiye kumenya ko iby'umwuka ari wowe bishinzwe iwawe mu rugo, ukareba niba Imana ibi iwawe mu rugo. Hanyuma indi nshingano ni ukumenya kwatura amagambo meza. Ndabinginze murebe hano, murareba amaso yanjye. Papa yari yarambwiye ngo mfite amaso mabi, ngo ameze nk'intore zapfubye. Rero nkajya mbwira Imana, kubera ko abandi wabahaye amaso meza ukampa intore zapfubye. Niba ari ikintu nanze ubuzima bwose ku mubiri wanjye ni amaso yanjye. Ijambo wabwiwe n'umubyeyi rihindura ubuzima bwawe bwose. Hajya baba bakubwiye ngo iki? Bakubwiye ngo iki? Zandebera ukuntu abagabo bagufi bagira amahane. Kubera ko yanze kwakira uwo ari we, ahita agerageza, yataha agahita avuga ngo ni ngiye mugabo wa hano. Turabizi ko ari wo mugabo. Waranze kwakira uri we nuko. Iyo uzi ko mu kanwa hatari heza, iyo usetse ugira ngo kaburangije, nta muntu azigera kubonera mu kanwa. Kubera ko nyine ufite igikomere cy'uburyo useka. Uzandebere umugabo yakenye bya sawa n'ibitugu birunama. Ntabwo yibuka ku bwanwa babwogosha, ntabwo yibuka ku shati mbese hari ukuntu abagabo akena agahita yihebura ku kigero kiruta icy'abantu bose, kubera ko ntabwo nyene byakigwa. Gukomereka ni ikintu kibi. Nagira ngo mbabwire ko ni byiza kumenya inshingano zawe mu rugo kuruta guhora muzi ikintu kitugora, nuko duhora dutegereje gukorerwa. Ntibangiriye gutya, kubigukorera ni byiza, kuko abadamu Imana ibasaba kuganduka. Ariko mu rugo we guhora utegereje gukorerwa, ahubwo ujye ugerageza wewe gutanga. Muzi ukuntu Bibiliya ivuga gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Ngewe wacu dusangira imirimo si yose ariko myinshi. Numva ari ibintu bisanzwe rwose. Gufatanya n'abandi imirimo ni ikintu cy'ingenzi. Abagabo twari kumwe hano mu kwa gatanu, nabasangije akantu kabaye kukuri, kabaye ku nshuti yanjye. Yagiye mu Bubiligi kwiga, hanyuma atazi guteka ikintu na kimwe, habe na kimwe. Asanga mu Bubiligi nta mukozi batunga. Inshuti ze zamwakiriye, bamuhahiye biri muri firigo, bamuguriye n'umugati bari bazi ko ukunda. Hanyuma ibintu biri muri firigo, imigati arayigira hera, ariko atazi guteka. Ku munsi wa gatatu inzara yari imeze nabi, aravuga ati ngiye guteka. Ikintu yagerageje guhata nabi ni ibirayi. Hanyuma ashira amavuta kuri cuisiniere, arangije ngo akozamwe intoke yumve ko yashuruje. Gusa niyo yaratetse ifiriti. Yamamagaye nyene ukuboko kose baguhambiriye bimeze nabi. Wakwitoje koko gukora utuntu duto ko nasho byagutwara. Ari ndi mugabo w'inshuti yanjye, umugore we yarabyaye, atazi kwimesera imyenda y'imbere. Hanyuma aragenda arayambara, akajya ajugunya ahantu yose irahera, akajya kugura indi nayo akajya n'undana. Okay, Imana ishimwe ko muri abami mukoregwa, ariko byibuze ujye wiga kuzuza inshingano zawe.
hanyuma nagira ngo twihute. Urufatiro rudakomeye rujya rutuma urugo rusenyuka. Hanyuma ibi ngene tugiye kureba ibyonyi 23 vuba vuba. Ubu tugeze ku ntego yacu y'uyu munsi, nubwo navuze byinshi imbere ariko nikinashakaga. Kimwe mu bisenya urugo cyangwa se iconyi ca mbere ni urufatiro rutarigo. Hari igihe umuhungu acunga akavuga ati umukobwa afite diplome nziza, iyi diplome ntizigera ibura akazi, agahita akubita imyaka nk'icumi nta nakamuhemba 1000, kuko urufatiro yatangiriyeho urugo ni urufatiro rutarigo. Mwibuke ko yazaburi naberetse iravuga ngo uhoraho yatari we yubaka bubaka baruhira. Kumenya icongereza n'igifaransa ni byiza, bizatuma usumira abana ariko ntibyubaka urugo. Kugira amafaranga menshi ni byiza ariko ntibyubaka urugo. Umukobwa washatse afite mu nda zero namara kugisombe n'ibitoke ashobora kuzikuba 2 cyangwa 3. Ubwiza ntibuhoraho. Ubu ngewe kera nagiraga umusatsi mwinshi mwiza narawukunda, none mu ndebere uko wameze. Ubu si ukubapfa ni gake gake. Nagira mbabwire ko urufatiro rutarigo rujya rutuma urugo rusenyuka. Ni iconyi ca mbere. Iconyi ca kabiri ni ukubura imigisha y'Imana n'iya kibyeyi. Kubera iki Bibiliya yavuga ngo kubera iki duca mu rusengero twakoze ubukwe tugakora na dote. Mu mategeko hari itegeko rivuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu. Niryo tegeko ryonyine rifite isezerano. Kubera iki? Umubyeyi ni umufatanyabikorwa n'Imana mu kurema umuntu. Niyo mpamvu ukwiye gukora ubukwe hari umugisha wa kibyeyi. Hanyuma icya kabiri, impamvu duhamagara abantu ngo baze mu rusengero tubarambikeho ibiganza mbere yo gukora ubukwe ni ukugira ngo presence y'Imana, kubaho kw'Imana kugendane nabo mu buzima bw'urushako. Uhamagaye ni waza mbere. Niyo mpamvu tubabuza gusambana, kuko igihe cyose utararambikwaho ibiganza ntabwo aba ari umugore wawe, nta nubwo aba ari umugabo wawe. Biba bishobora guhinduka. Ni ukuvuga ko hagati aho ashobora kuvumbura ikintu kitatuma mubana. Icyo nagira ngo mvuge ni ukubura umugisha w'Imana cyangwa umugisha wa kibyeyi. Hanyuma icya gatatu ni ukugira ishari. Sinzi niba inaha bihaba, ariko hari ahandi hamwe nagiye mbibona aho umugore ahembwa menshi umugabo ntabyakire, akavuga ngo azantegeka azanganza. Abagore cyangwa se akaba afite position nziza aha mu gihugu cyangwa ahandi hantu, ari we Imana yahisemo kunyuzamwo umugisha uza mu rugo, ishari rikakwica. Mwagira ngo ishari ribaha honyine? Mwari muzi ko niyo umugabo umudamu yabyaye agahita ahugira ku mwana, umugabo afuha kandi afuhira umwana we kubera ko ntacitabwaho ku kigero kingana nico babimukorera, akagira ishari umwana yabyaye. Iyo bijemo umujinya, ubwo tugeze ku conyi ca 4, iyo bijemo umujinya, ngewe abantu mvukamo n'abagabo bagiraga umujinya mwinshi. Mu ngeso zimwe ngasenga ngo nizizamfate cyangwa zifata abana banjye, ni umujinya nzi wacu. Nakuze mbona papa akubita mama umuganda w'inkoni, si inkoni imwe, umuganda, akazica zikaba umuganda, akirakaye akazakora umunsi wo kuzimukubita, akazamara nk'amezi 3 mu bitaro. Ibyo narabibonye wacu. Hari abagabo bagira umujinya uwo bita umuranduranzuzi, umujinya mubi ariko wagira ngo yaremewe asigiwe kuvuga nabi. Ukibaza ubu buzima ntabwo bushobora gutuma urugo ruba rwiza. Abagore nibo nababwiye ko intege nke zabo n'amatwi, nibo bantu bakunda kuvuga kubwirwa neza nubwo we yabavuga nabi. Ni ikintu cyo kwitondera. Hanyuma ikindi ni uburakari, ni uburake. Iki naco ni ikintu kibi. Hari abantu nyene barakara uko abitekereje, agahita arakara, yahombye agahita arakara, bamubwiye nabi mukaza agataha yarakaye.
noneho bya bindi wakuye mu kazi ugahita ubusangiza abagize umuryango bose. Ngewe sinari nzi ko muri 2022 hari abapapa bagitaha abana bakajya munsi y'igitanda, kubera ko nyine uwo muntu nta bugwa neza na bukeya azwiho. Ikindi conyi ni ukubesha. Hari ikintu kimwe twaganiriye na muganga hariya, mwari muzi ko kubesha ari indwara yo mu mutwe. Nubona umuntu abesha cyane uzamenye ko abagwaye. Kubesha ni indwara yo mu mutwe. Kubesha uba ushaka guhisha uriwe, hanyuma ukigira undi muntu. Kubesha si ibintu biri kubesha bizana ubuhemu, kubesha ni bibi gusa. None hibaze iyo ubesha uwo mwashakanye kugeza ubwo utunga konte umugore wawe atariho. Ariko reka mbabaze namwe mumbera abanyakuri, iyo upfuye aya mafaranga abayane abaya banke ari ibintu bibishe gusa. Ukabesha uzi ko umuntu abesha n'ibintu adafitemo inyungu. Uri hehe? Ndi mu kinama kandi umubonye ku musana. Ibintu udafitemo inyungu na nkeya gusa ukabibesha. Abanyafrika bo munsi y'ubutayu bwa Sahara turabesha, twaraniyakiriye, nta nubwo tubifata nk'icyaha, ariko Satani niwe se w'ibinyoma byose. Mu bantu batazajya mu ijuru harimo abantu babesha, kuko biravuga ngo nyuma hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi. N'umuntu ukunda kubesha akabikora. Afite kubesha ni ikintu kibi. Ngewe rero nteye nabo munsi namenye kubesha ntacize nongera kukugirira. Hanyuma icya karindwi ari iconyi mu murima w'urukundo ni ibiganiro utatekerejeho, upfa kuvuga gusa utatekereje. Abadamu bizerera muri mwebwe, bakwizereramo. Ntashobora kwibaza ko wamubesha. Hanyuma iyo umubwiye ngo uzakora ikintu ukabivuga utabitekerejeho, uzamenye ko uzaba umusizemwo ideni muri we, kubera ko si uko kuntu yagutekereza. Ni nk'abana iyo umubwiye ngo ndakuzanira bombo cyangwa ndakuzanira umugati ntubizane, ubukoze ikintu kibi, uburenye ikintu kibi mu mutwe we. Ibiganiro utatekerejeho ntugapfe kuvuga ijambo risunitswe n'imwemu, ni byiza kubitekerezaho. Hanyuma ikindi ni igihe haje nko kwikunda. Ibi byo muzahagarare hariya mu mujyi nko kwa Dimitri, mu bindebe mumfashe kubicunga. Uzasanga isaha nziza ari y'umugabo, n'urukweto rwiza rw'umugabo, na costume nziza ari y'umugabo, kandi reka mbabwize ukuri, impuzu z'abagabo zirazimbye. Sinzi inaha yake iwacu zo ndabizi ko zizimbye. Amafaranga aguze costume zibiri z'umugabo arimwo garderobe yose impuzu z'umugore. Ariko umuntu kubera kwikunda akigurira rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, ntabwo ari byiza. Hari ikindi kintu naco cyo ntabwo ndi bukivugeho cyane kuko nta makuru, nta research ndakora kuri cyo. Mwarabonye ko abagabo benshi bibujumbura batari mwebwe ariko bajya kunywa icyayi muri ville, muri restaurant. Hanyuma umuntu umwe rero twagiye gusangira muri restaurant kandi yishura amafaranga menshi menshi. Noneho muherekeje duciwe mu rugo, mbere yuko ajya kundepoza aho nari ngiye, sanga abana bicaye ku kirago barimo kurya ibiharage n'umuceri bitagira isosi, bafite icyayi cya mukaru iruhande rwabo gisa nabi, kandi ari utwana duto twimpinja. Nkoze comparaison na fagitire, numva ubwoba buranyishe rwose. Kujya kwiherera ugakora projet uri ahantu hatuje ni byiza pe, ariko iyo bibaye kwikunda kwa buri gihe kugeza ubwo umudamu yifuza ko umusohokana ntabibone, ugahora wifata neza mu gitondo na nimugoroba, buri mugoroba, ntabwo nzi niba ari ubukristo, ntabwo ari byo. Kwikunda ni bibi. Kwikunda kose ujye ugerageza umutima wawe nawe ukwemeze ko ibyo wikoreye ushobora kubikorera
na mugenzi wawe bizaba ari byiza. Naho kwiyakira byo muri ville ntaco bitwaye, kujya muri restaurant ntaco bitwaye, ni byiza rwose, ariko ujye ugerageza na mugenzi wawe byibuze ntagire ico yifuza mu gihe ufite ubushobozi. Hanyuma ikindi ni ukwishira hejuru. Urumva n'ubundi musanzwe muri hejuru, Imana yabagize umutwe, ariko iyo geretseho noneho kwishira hejuru biba ari bibi cyane, kuko Imana igwanya abibone. Abishira hejuru, kwishira hejuru ntabwo ari byiza. Bibiliya iravuga ngo mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, izabashira hejuru mu gihe gikwiriye. Ukwiye kuba abana baguhezagira n'umugore akaguhezagira bikagushira hejuru, kandi ugashigwa hejuru no guca bugufi kwawe n'imirimo myiza wakoze kuruta guhora wumva uri hejuru y'abantu bose. Abagabo, haleluya! Reka mbabwira akantu ntimuzakibagirwe. Hirya yuko turi abagabo hari undi mugabo yitwa Imana, tugomba guha raporo ya buri munsi. Hirya yuko turi abagabo hari undi mugabo. Uwo mugabo iyo mwubatse urukundo n'ubusabane n'ubucuti, mukaba inshuti magara, agusangiza ibyo uzaha abari munsi yawe. Ariko iyo utagihura nawe ukumva ni wowe uri hejuru y'abantu bose, ukajya ufata ibyemezo utamugishije inama, uza abantu bari hasi ikintu uzabaha, uzabasangiza ibikomere by'iwanyu n'ubwenge gusa, kandi ibyo ntibishobora gukiza umuntu. Kwishira hejuru ntabwo ari byiza. Hanyuma ikindi ni ubunebwe. Habaho abagabo b'abanebwe pe, hajya kubwira ati ngewe ndasenga, hari akazi ntakora kubera ko asenga. Ntabwo ari byo. Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yayo, kandi Burundi n'ibyanga uzahave, ujye muri Zambia cyangwa ujye Mozambique cyangwa ujye South Africa, bese ugerageze, kuko isi yose iri imbere yacu. Nkunda kujya mu bihugu bya SADC. Abantu benshi bo muri ibyo bice ntibazi gusoma no kwandika, noneho tukaba dufite abantu barangije bize hano kaminuza biga kwigisha, akaba amaze imyaka 10 ngo atagira akazi. Kandi abantu batanu bishize hamwe bagakora company, bashobora kumanuka hepfo iriya bakigisha icyongereza, bakazacura amadolari, banabwirije ubutumwa bwiza abo bigishije. Ariko hari igihe tudatekereza bene gutyo. Niba uri provider kandi ukaba ari wowe ugomba gutanga byose mu rugo, ukwiye kwiga gukora. Nzasaba bene data, hari ikintu kimwe nimva nifuza. Ari abantu baba sportif najyaga mbona kera Burundi bazamuka hejuru ku misozi bakora siporo, hanyuma bagasangira n'inzoga, ukabona bari inshuti kabisa. Hari n'abandi bahurira kuri golf baba bari inshuti, abantu bakina golf ni bari inshuti cyane, abakina rally n'ibindi. Kitwebwe tutakora ubumwe bwacu nk'abagabo basenga, tukazana impinduka nziza, tukavuga ngo tugiye kwerekana ishusho y'urugo rwiza mu mujyi wa Bujumbura. Ntabwo byashoboka. Yego, rero dukwiye kwirinda ubunebwe, tukiga gukora kandi mu buryo bwiza. Ikindi kintu conona ni ikigare. Hari abagabo nzi bize gusambana batarabasambanye kera kubera kuba mu gakuku. Ikigare ni igihari. Yize kuba mu gihari c'abagabo, ngo niho akura ivyiyumviro, akazatangira atanywa inzoga cyane, bikazarangira yarabaye imboregwe kubera kuba mu gihari. Akazatangira atari umuntu uvuga nabi, kuko aba muri serekere y'abagabo bakubita abagore babo, bikazarangira agwana. Bikazatangira atari umuntu w'umunebwe, kuko abana n'abanebwe, akaza develop ubunebwe. Nukwibaza ni ikihe kigaro ubana n'abandi, n'abantu bagufasha kugera ku ntego. Hanyuma ikindi ari conyi n'ibyakubayeho kera. Byakubayeho kera ni ikintu gikomeye. Papa na mama babanye mu buryo butemewe n'amategeko, yaramucikije, amukura ku Kiryama i Bururi, amujyana mu Kayanza. Umva atari umuhanga wo guterura, yari umuhanga wo gucika. Hanyuma ikibabaje, yamutwaye ku myaka 13.
hanyuma kubera yari umwana muto ntiyabyara, amara imyaka 5 atarabyara, yarakubiswe n'izindi zo gutahana. Hanyuma mu muryango bari bazi ko aje guhonya umuryango, n'umuryango ntiwamukunda. Nawe bibaza kuvukirana bameze gutyo. Iwacu hari ahantu hateye ubwoba. Noneho reka nihute, nababwiye ko nagerageje kwiyahura ku myaka 10. Nakijwe ndi muto pe, ndashima Imana, ariko sinarinzi ko kahise kanjye kazagira ingaruka ku rugo rwanjye. Ubwo natangiye ngewe ku myaka 5 nashobora kujya gusenya inkwi, nkavoma amazi, ngateka inkono igasha ku myaka 5. Ndi mu bantu bagira ubwoba buke kuko ku myaka 5 nagwana n'imvubyi, nkagwana n'incagwatsi, ngatahana inkwi bigakunda. Sumva ubwoba butarasigaye ahora. Hanyuma natangiye guca ingero ku myaka 8 9. Hanyuma ndera bene mama 8 tuvukana, ariko mumbwiza ukuri uko nari gutwenga byagenze gute. Hanyuma rero ngiye kurongora, nabwiye ko narongoye umuhererezi, twenga kuva kuwa mbere kugira dimanche kabisa, ameze neza cyane. Hanyuma kahise kanjye karahaguruka. Ubuzima bwose naciyemwo bubabaje bwose burahaguruka, tunanirwa kumvikana. Mu mwaka wa mbere nibwo twasamye umwana wa mbere, kandi uwo mwana nawe ikibabaje nawe ntatwenga. None si ni uruhererekane. Uri uyu munsi birasa n'amateka yawe, wahuye no gutabwa, wahuye no kutakigwa, wabaye imfubyi uri muto, wakuze wigwanaho. Kahise kawe gashobora kuba ikibazo mu myubakire y'urugo. Nubwo bavuga ngo niko zubakwa, bakavuga ko ntitwemere ibyatubayeho nico byadutwaye, ariko ni ikintu gikomeye. Hanyuma ikindi cyo cya 13 ni irushanwa ribi, kubaho ubuzima bwa competition, ugashaka gukompeta n'abandi bagabo. Ngiye narumiwe pe, uziko nabonye umugabo ushobora gufata credit akubaka inzu y'ibyumba 15 afise abana 2 gusa. Se ko atari hoteli uragira ngo bigende bite? Umuntu agafata credit akagura imodoka ya miliyoni 120 wajya parika hamwe n'abandi bagabo bakomeye. Nagira nkubwire ko nta muntu numwe ukora irushanwa nawe, ukwiye kuba wowe ugatera intambwe Imana iguhaye, ariko ntubeho mu marushanwa kuko bizana ibibazo byinshi. Noneho biba akaga gakomeye iyo kompeta n'umugore wawe, ugashaka ukagira ngo muri mu marushanwa n'umugore wawe. Ntabwo ari byiza. Ikindi cyonyi ni ukudashiraho uburyo bwo kubaho cyangwa se gahunda y'ubuzima. Kimwe mu bintu abagore badakundira abagabo ni igihe udafite icerekezo, iyerekwa ry'urugo, ngo bicaze ubabwire ngo turava aha turajya, tuzabigeraho gutyo, mu mwaka tuzakora ibi, ku munsi tuzakora ibi, mu kwezi tuzakora ibi. Ibi byubaka communication imeze neza. Kudashiraho uburyo bwo kubaho cyangwa se gahunda y'ubuzima bizatuma abana bawe bagenda batoragura uburere aho babubonye hose, kubera ko nta gahunda y'ubuzima ihamye. Ikindi ni ukutamenya ibintu by'ingenzi mu buzima, ikoreshwa ry'umutungo. Abantu bo muri Aziya aho nabaye, bobo ntabwo gukira babirebera mu byo bakonsomye, babirebera mu byo babitse kuri konti. Twebwe ibyo umuntu akonsoma nibyo bigaragaza ko ari boss. Reka mbagarorero, umuntu ufite inzu n'imodoka iwe ushobora kuhasanga abakozi 3: umuzamu, ukata jaride, n'uteka, n'urera abana wa 4. Noneho umudamu akajya byuka bamwegereje utuntu twose bakajya bamubwira ngo ngwino ujye ku meza, byose biri ku meza. Ibyo iburayi babikorera umugwayi wo mu mutwe gusa. Nta muntu abyuka bamwegereje utuntu twose ari muzima, ntabwo bibaho. Ariko twebwe uwakize ubwo nyene ahita ashaka n'abamwoza ibirenge. Iyo utamenye ibintu by'ingenzi n'igihe bikoregwa n'uburyo ukoresha umutungo,
ni iconyi gikomeye, ni iconyi gikomeye. Hanyuma ikindi gikomeye ni communication idahagije. Kimwe mu bintu abagabo baturega ni ukudakominika. Kubera imiterere yacu, iyo ugiye gushaka umugore gufiansa, uramustressa, ukamubwira ko umukunda kuri volume iri hejuru. None hakibaza avuga ati uyu mugabo mpamagara inshuro 20 ku munsi, ningera azajya mpeka no mu mugongo. Ariko iyo tugezeyo ubwonko burifunga, ukajya gushaka amafaranga no kubaka inzu n'ibindi, ntiwibuke ko no mu rugo wasize umuntu. Communication niyo ni isomo biga bagakora PhD. Ntabwo wenda tuzarigira topic iryonyene. Cyo ngira ngo mbabwire ko sex ntishoboka communication itameze neza, umutungo ntiwakoreshwa neza communication itameze neza, ntiwarera abana udakominika. Ibintu byose bisaba ko ubuzi gukominika. Hanyuma mbabera umunyakuri. Science ivuga ko abagabo bavuga kimwe cya kabiri cy'amagambo abagore bavuga. Iyo bigusaba guhura n'abantu no kuvuga, ugera mu rugo wewe amagambo yaheze, wowe ugasanga nibwo asigiwe kuvuga, noneho nibwo atangiye. Uzi ikintu ukora uhita usubiza yego oya, ni nk'abavuga ngira vuba simbishaka. Ibyo bintu ntabwo ari byiza muri communication. Hanyuma ikindi nagira ngo mbibutse muri communication, habaho send na receive. Hariho uwohereza, hariho n'uwakira. Ikibazo, wohereza ibiki? Ni biki wohereza? Hari igihe wohereza ibirimo ibikomere, hari igihe wohereza cyakora abarundi ni abahanga mu mvugo yo guca amarenga, kuko habaho imvugo y'amagambo buriya ntifata umwanya munini. Ariko dushobora kuba twicaye muri sari wanyu, ukabwira umugore ngo va hano utavuze, agahita yibwiriza akagenda. Cyangwa ukabwira umwana ati singa ushaka hano, mbese muba mfite uko murebana mukavugana. Ni byiza kureba uburyo bwose ukoresha muri communication ko ari uburyo buboneye. Hanyuma kimwe navuze kindi ni ugushimira guke. Umuntu agushira amazi muri douche, yagutegura ifunguro rya mu gitondo n'impuzu zo kwambara, ntumubwiye basinga urakoze. Mu by'ukuri kumenya gushimira nico gusa utegerejweho. Hanyuma icya 18 ni ubuswa. Ubuswa ni ubujuju. Mwebwe sinabavuga hiri jambo kuko ndabizi ko mwese muri abahanga nta muswa yabamo, ariko cyo nagira ngo mbabwire, reka duhere kuri sex. Ntabwo abantu bose bafite ubumenyi bungana mu gukora sex. Hanyuma tugaruka no kuri communication, ntabwo abantu bose bafite ubushobozi bungana bwa communication. Hanyuma ibintu uzi byose wabyigiye ku bandi. Hari umuntu yakubwiye ngo iri bara riratukura, iri ni icyatsi. Hanyuma kubera iki udashira imbaraga mu kwiga uko urugo rwawe rwabaho, kugira ngo ube ukora akazi akukora uyu munsi warabyize, baguha diplome kandi wabitsinze, ariko urugo nta muntu yaguteguye. Reka mbabwira akantu nabwiye abadamu ejo. Umuntu azava nk'umugabo muzima umumenya afite hagati y'imyaka 2 n'imyaka 5. Nibwo ushobora kumenya ko urugo azarushobora cyangwa ruzomunanira. Hagati y'imyaka 2 n'imyaka 5. Mwibuke ko icyo gihe cyo karagiteri iform. Hari ukuntu ureba karagita y'umwana ukavuga ati uyu muntu uyu azagorana buzima bwose. Rero dukwiye gushira imbaraga mu kwiga. Ubwenge buva ahantu hane. Hariho ubwa karemano, habaho ubumenyi twiga mu ishure, habaho ubwenge bw'impano, ingabire y'ubwenge, hakabaho n'ubwenge bwo kubaha Imana. Ubu bwenge bwose tugomba gushakisha uburyo twakubaka ingo nziza ku kiguzi cyose byadusaba. Hanyuma iconyi cya 19 ni ihohotera mu magambo no mu bikorwa. Birababaje kuri muri 2022 kuba hakiri abagabo bakubita abagore, bakivuga n'amagambo yo guhohotera. Ibi bintu imiryango imwe y'abantu bagiye gutura muri Amerika ni Burayi, icyambere bigisha abana ni nimero ya telefone bahamagaza polisi. Abagabo benshi
benshi babatandukanyije n'imiryango yabo ko yagiye azi ngo azahohotera nk'uko babigenza muri Afurika. Kuvuga neza nta kintu gisa naco. Hanyuma ikindi ni iterabwoba, kandi wa mugore nzakwica, kandi wa mugore nzakwirukana. Uzi kubesha abantu ku iterabwoba ntabwo ari byiza mu by'ukuri. Ikindi ni ukudaha agaciro uwo mwashakanye. Ntiwigere umusaba igitekerezo igihe cyose ugahora umuha imyanzuro y'ibyo ushaka gukora. Hari akantu kamwe nzi abagabo benshi bakunda kugiramo intege nke. Iyo udaha agaciro undi mugenzi wawe, nawe ntawe uzaguha agaciro, kubera ko icyo umuntu abiba nico yimbura. Niwiga guha agaciro mugenzi wawe, nawe bazaguha agaciro. Hanyuma icya 22 ni ukutumvira, ukabikora uko ubyumva. Abagore nagira ngo mbaburire bagira 6e essence. Ariga kubwira ngewe ndi umuntu ugira icyizere cyinshi, reka mbabwire intege nke zanjye. Ngira icyizere cyinshi kitabaho. Ariga rero nkundana n'umuntu kuko namubonye abwiriza, azi kwigisha. Nkahita mugira inshuti, nkamuzana mu rugo, madamu akamureba akambwira ati umva uzakomereka. Nkambwira ariko nawe ntukaba umunyantege nke kuri ico kigero. Yo narakomeretse. Narakomeretse kubera ko sinzi ikintu kibabwira, bagira 6e essence. Ashobora kuvuga ati projet ugiyemwo nyamara witonde. Ukwiye kumenya kujonjora, ukamenya mukabiganiraho, akakubwira impungenge ze ukazumva, kuko akenshi hari igihe tugaruka twatsinzwe kandi tugashaka ko batwumva kandi twaranze kubumvira. Hanyuma ikindi ni ukutuzuza inshingano mu rugo, inshingano zawe mu rugo. Ni ibi byonyine nahisemwo ko tuganira 23. Nizera ko iwawe nta na kimwe kihari, ariko kibaye kinahari ni byiza ko twiga gukuraho ibyonyi biri mu rukundo.